we, nagiye hariya hepfo nsanga umwana bari kumukubita. Bari kumukubita? Bari bamumereye nabi ahubwo ibaza ati none twajya ngo icyo gihombo tukajya kugihinga. Akakubona cyangwa wagikura he koko? Ariko sinituriho kibona. Mwana buriya ntapfa kukibona. Nawe bya bindi byari bibiri nabonye, kimwe ari kirekire gisa nk'igiti cya sipure. Nicyo. Tugende tugende. Ibirete. Ariko mwana uzi ko ari hereri? Aya ni herera tuvana wapi ni herera? Nanjye ejo bundi nakubise, hari icyana nakubise nakirigira hariya. Nari nitwaje ubugitifu, urukumva? Nari nitwaje ubugitifu maze ndagenda nsanga gifite na telefone ya smartphone. Mbabaje nuko yamenetse. Naragikubise ndavuga ati nayo wari wayijyanye? Nayo wari wayijyanye? Umva narayijyanye nayo nubwo yamenetse nayiriyemo make. Nari nitwaje ubugitifu, iyi nda yanjye uri kuyibona ute? Ni uko burya warwo ngugo rero. Nanjye twarahera uvuye kuzana utuntu. N'uducapura. Mani birasi bya bintu bishobora kuba byaramuhoteye biri kwigambije. Ibiriya. Reba kiriya cyo hepfo. Asuma ngomba nabituruta buriya ntibiri. Reba kiriya cyo hepfo gifite inda ukuntu imeze. Uko mashakara. Yayo gusungume ntiwasigara. Ahubwo urabizi. Urabubona. Uragiye. Uragiye. Nana kana ikomere. Kana ikomere. Amafaranga y'ubugitifu nanjye ubu nayakozeho mani. Ariko muri iyi minsi ngiye kwiga guhohotera ibijama. Ikijama nzajya mbona gifite agafaranga gatubutse, uri kumva? Nzaza mpita ngira iki? Nzaza mpita nyihohotera icyo ngicyo. Ariko mani mbona ibyo by'abagitifu nimba bikaze noneho niba ujya ngihera Oya ntabwo bikaze. Bazaba barabona urwo ruda rwawe. Ingomwa naho mwe ibintu bya gitifu banjye namaze kuba. Uravuga izina gitifu uramuzi? Ese noneho kandi wowe uturutse he? Ese mani icyo ni ibiki? Fata akabuno nkatunenge. Fata akabuno nkatunenge.